reka tugaruke none kuri rya somo rya accounting muri iyi video none tugiye kurebera hamwe noneho ni gute bakora journal entry cyangwa se ni gute bafata ibintu bakabyinjiza ese ubundi bivahe ni muruga ko muri video y'ubushize twavuze ko cyangwa se twarebye uburyo accounting yubatse mu gutanga amakuru cyangwa se yubatse mu nkuru mu kubara story ukavuga uti byagenze gutya twatangiye business bigenda gutya kugeza ku gihe uburi kubara iyo nkuru hari byo twita financial accounting cyangwa se financial year cyangwa se accounting year ni ukuvuga ngo ni umwaka abantu bakoramo bakoramo icyo twita financial statement bari kureba umwaka uyu mwaka ushize twavuye twagezehe twakoze iki n'iki tutakoze ese amakuru dufite dukora muri financial statement aratubwira iki kampani yacu ihagaze gute yakoze ite ihagaze gute twakuyehe finance yakoreshejwe ite capital twatangiranye ese ihagaze ite uyu munsi ku mpera z'uyu mwaka w'icyo twita financial year yacu ubundi niyo story baba bari kugutera none reka turebe ubundi ibyo twita journal entry niki ubundi bisaba iki kugira ngo ugere kuri zo information zose kuko ntago uza mu gitondo guhite ubona information cyangwa se ubona amakuru ahubwo hari uburyo bigenda byubakwa no kuvuga ngo icyambere duhera kuri source of documents nizi source of documents ni za risiti uhabwa cyangwa se amavoucher cyangwa se bills uhabwa igihe cyose ukoze transaction runaka mu gihe cyose uguze ikintu cyangwa se ugurishije ikintu hari document uhabwa cyangwa se usigarana kugira ngo ize gusobanura igikorwa cyabayeho noneho iyo umaze kubona izo source of documents cyangwa se izo documents noneho uzishyira hehe nicyo tugiye kureba urahindukira cya kabiri ukazishyira mu cyo twita journal cyangwa se ukazinjiza ari byo twita journal entries ukagishyira mu gitabo cya kampani kigaragaza ibyakozwe wangiza ugakurikizaho ku buryo bwa gatatu ugakurikizaho icyo twita ledgers ni ukuvuga ngo iyo uvuye muri journal za informasiyo winjije zose ubundi bimeze bite tugira icyo bita credit na debit muri journal entry rero ugaragaza ese na debit iki na credit iki noneho tugiye muri ledger yo iragenda igafata buri account yose ubwo tuvuge niba hari ibintu waguze ledger irabyinjizamo nka purchase wakoze niba hari ibintu wagurishije hari account ya sales wakoze niba waratangiranye business amafaranga yanaya hari capital iraza kwinjira iraza account yayo turakoresha muri ledger noneho iyo uvuye muri ledger tujyaho noneho tugakurikizaho icyo twita trio balance ariyo ya kane trio balance iragenda igafata za balance zose zagiye zisigara muri ledgers then ikazilistinga mu cyo twita trio balance ni ukuvuga kiba kiri trio kubera ko za information zose tuzikuramo duhita tuzijyana hehe tuzijyana muri balance sheet na income statement ubu ni ukuvuga ngo iyo tumaze gukora trio balance tumaze kuyikora adjustment duhita dukuramo za information zose niba turi kurangiza wa mwaka kuri ya end year ahangaha iyi ni process ni ukuvuga ngo source of document journal entries ledgers trio balance ni ukuvuga ngo iyi ni process uba ugomba gukora muri za kode zawe ku buryo n'umuntu ushobora kuza kukodita agomba gukurikiza iyi process niba agiye kureba ibyo waguze agomba guhera hehe agomba gukoresha
source of document kugira ngo zimwereke ko amakuru urimo uri kumuha aranya koko atari ukumubeshya. Ni ukuvuga ngo yarangiza akagenda akabihuza n'ibyo wakoze cyangwa se n'ibyo winjije muri cya gitabo cyawe cyangwa se muri ya jano yawe. Yamara kubireba ni ukuvuga aho ngaho nuhareba hari ama key points. Nuno aka ibindi wenda ntabwo ashobora kubyitaho cyane, ubwo ni ukugira ngo aze kureba ese niba ari imisoro watanze. Watanze imisoro ya nyayo koko, nicyo kintu tuvuge niba ari auditor wawe, nicyo kintu kiba aba agamije. Noneho iyo tumaze ni ukuvuga ngo iyo dufite muri trio balance dukoramo information zimwe tukazishyira muri balance sheet, izindi tukazishyira muri income statement. Iyo tumaze gukora income statement tusagura icyo bita a profit. Iyo profit turayifata tukayijyana hehe, tukayijyana muri balance sheet ikagendamo wenda nka retained earnings kugira ngo yongere ya capital, ariko ijyamo in case company cyangwa se aba shareholders cyangwa se nyiri business ashobora guhitamo gufata ya profit akayikoresha iki, akayikoresha ibindi. Noneho reka muri iyi video ikintu dushaka gufocusingaho ni ahangaha, ni iyi journal entry. Reka dufate urugero turebe transaction zabaye ku itariki 16 z'ukwezi kwa 4 2024, zakozwe nande, zakozwe na Mary. Ni ukuvuga ngo yatangije business, established the business as a wholesaler in Kigali with capital of 2000 dollars. Ni ukuvuga ngo yatangiye business afite ibihumbi 20 by'amadolari. Noneho kuri ibyo 20 by'amadolari ku itariki 20 yakoze purchase y'ibintu, noneho abistuwaringa muri warehouse yiwe cyangwa se muri stock ye. Twavuze ko akora nka wholesaler, kuvuga ararangura na akagurisha in the big quantity. Noneho bakatubwira ngo record those transactions in journal entries by respecting double entry rule. Double entry rule ivuga iki? Ni ukuvuga ngo double entry itubwira ko every credit should have its corresponding debit and every debit should have its corresponding credit. Ni ukuvuga ngo buri transaction yose ibaye ubundi igira cyangwa se tugira igomba kugira account ebyiri. Ni ukuvuga credit na debit. Credit na debit bivuga iki? Ntabwo tuvuga ko credit ari ikintu kibi, debit ari ikintu cyiza. Oya. Ahubwo tuvuze debit ikwereka winjije iki, naho credit ikakwereka cyavuye he. Winjije iki, cyavuye he. Ariyo mpamvu buri account yose igomba kugira double transaction, two accounts. Ni ukuvuga ngo nitugira ku mati account uzayibona. Niba tuvuze ko watangiye business na cash, tugire cash account, tugire na capital account. Kubera ko impamvu a capital account ni uko ariyo uba warakoresheje, warayishyize muri business yawe as capital. None ka turebe uburyo byari kodinze wenda muri Excel. Ni ukuvuga ngo ku itariki 15 twavuze ko twakoze iki? Twasanze twarakoze, twaratangiye business, started business with cash. Noneho ubundi journal entries format yayo ni iyi. Ugomba kugira date cyangwa se itariki, ukagira particular cyangwa se details. Ni ukuvuga particular ushyiramo iki? Ushyiramo amazina ya transaction ni wakoze muri bya bikorwa byawe, ni waratangiye business, ni waracuruje, ni waraguze. Noneho ahanga kuri LF ni ukuvuga ni ledger reference. Ni ukuvuga ngo ahanga tuvuge wenda iyi transaction niyo transaction yabanje, iyi ni ya kabiri, gatatu, kane. Ni ukuvuga ngo ahanga dufitemo ledger enye. Ni ukuvuga ngo dufitemo hano, dufitemo capital, dufitemo cash, tukagiramo capital. Ubwo cash ifite ledger yayo.
Capital ikagira reja kubera ko ni account kwayo. Noneho purchase ya goods nayo ikagira account yayo. Noneho ariho tugenda tureba niba gusa ikintu tureba ni kimwe. Iki buri transaction yabaye iyo turi kubyimura muri reja. Buri transaction yose niba yarabaye muri cash ubwo turashyira muri cash account. Kugira ngo bisobanukirwe tuzavuga ngo wena ngo ngiye ngo ufata akantu gukose ugiye ugashyira kwa oya tuba dushaka kumenya ngo eske dukurikije ama transaction yacu uko yagiye agenda balance yacu ya buri account irangana gute none afite banke none afite cash account reje yayo isigaye balance ingana tuvuge urugero none afite cash account muri cash account nguramo ibintu by'ibihumbi icumi kandi nakoresheje cash ni ukuvuga ya cash nari mfite igomba kugabanuka iragabanyukira hehe iragabanukira muri credits ndumva ibyo ari byose ni ukuvuga ngo ahangaha tuvuze kuri reference tugakurikizaho debit na credit debit twayisobanuye credit twayisobanuye ndumva video tutayigira ndende cyane reka tuyagarikira aha ahubwo dukomerezeho ubutaha icyo nshaka ni iki icyo nshaka wowe uri kureba iyi video niba hari ikintu ushaka kwiga muri video ikurikira nyandikira muri comment uvuga ati ndashaka kwiga ino point muri accounting tuyivugeho kugira ngo ibyo dukora n'ibyo tuvuga bitugirire akamaro ubumenyi mfite ubumenyi ufite twese tubusharing Ciao. Nakagaruka ariko nugira udakoze iki subscribe ubisharinge muri groupe ushobora kuba ufite zose no mu nshuti zawe kugira ngo tubone abantu benshi badutera imbaraga zo gukora ibintu byinshi cyane. Ciao.